muri 2018. Ndumva rero imyaka 3 ishobora kuba iri hafi cyangwa irengaho gatoya. Insanganyamatsiko zanyu nyinshi ni nziza, ariko hari ebyiri zankoze ku mutima. Hariho imwe yavuga ku burenganzira bw'umurwayi n'indi ivuga ibijyanye n'ubwiteganyirize bw'abakozi. Rero izo ngizo nizo z'ingenzi numvise ngewe nk'umuturage nanjye akenshi nabonye zishobora kuza kunyubaka, cyangwa se ntazikurikirana neza nanjye nkazigiraho ubumenyi bukeya, ariko kubera ikiganiro nazumvisemo byatumye nibura nshaka gukomeza kumenya impamvu ya biriya biganiro, kuko ngewe uko byanyubatse nkibaza niba byubatse n'abandi baturage nkanjye ahari. Urebye nanjye ndi umuntu, rimwe na rimwe ndarwara, se ndwaza n'abandi n'abo tubana. Rero nkurikiye ibiganiro, ntabwo ngenda nzi ko umurwayi ashobora wenda kubaza muganga ati: "Se muganga, imiti munyandikiye bimeze bite?" Ariko mumaze kumva cya kiganiro, numvise ko umurwayi nawe afite uburenganzira bwo kubaza muganga indwara arwaye, akamubaza n'impamvu iyo miti ayimuhaye nuko izamufasha mu buzima bwe buri imbere. Amasomo bimaze kunsigira ni uko igihe cyose umuntu ari muzima akaba ashobora kugira uburwayi, ushobora kugera nkanjye, ushobora kugera kwa muganga, kuko namaze kumva iki kiganiro, nkasanga wenda hari umurwayi urimo guhabwa serivisi nabi, nkaba namwibutsa ko afite uburenganzira bwo kuba yamenya kubaza muganga impamvu atamwitaho neza, atamuha imiti, atamusobanurira impamvu agomba kunywa imiti kuri ubu buryo runaka. Mu by'ukuri numva iryo ari isomo nanjye ubwanjye nakuyemo, ko nshobora kugira bagenzi banjye inama. Ikiganiro cyanyu ni cyiza, cyubaka abantu benshi. Nkurikije wenda amasaha mugicishirizaho, abantu benshi bashobora kutagira amahirwe yo kubikurikira. Nkaba rero bishobotse twabasaba ko mwazongeraho amasaha makeya, noneho tukajya tucyumva turi benshi, natwe nk'abaturage tugashishikariza bagenzi bacu kujya bumva kiriya kiganiro, kuko hari benshi batazi uburenganzira bwabo rwose, bitewe n'uko abenshi murabizi hari abataragize amahirwe yo kugera mu mashuri, n'abageze mu mashuri nabo ntibazi hari wenda izo ngingo zose muba muganiraho. Ariko mu by'ukuri ndumva icyo gitekerezo nabahereza nanjye cy'uko mwazongera amasaha kugira ngo tucyumve kenshi gashoboka.